nkuru oya ngiye kubanza gufata nibura basi kugira ngo abantu bose babone ko nababaye ariko gukora inkweto gura inkweto baspa mu data zikwinje ubutika tika Mana nyagasani wowe waremye Kigali na Ngozi turagusabye mbere yuko dutangira kino kiganiro ariko gihumiriza n'ugasengire oya ariko kandi mburi giye kugwa n'ubwo wacikirije umuntu mu isengesho mana nyagasani Ibyanditswe byerabura nta muntu uzigira mu Patrick igenda. Umbabarire. Niba wumva udashaka ko nkwirukana muri kabyindi. Oya ni gakeye. Eh buretse gato. Nicyo gituma umwami witeka avuga ati kuko mwavuze ibitagira umumaro mukabona ibi. Wowe tonze. Aho ngaho kandi utawe tonze. Kumvugira. Wari umuntu ngo bigeze kwemerera ikiringiti. Ngo yari umubwirize. Bavuga ati ikintu usabwa no kumara isaha yonyine utavuga. Ashize amase ngo ati ikiringiti cyanyu mu kijyane reka mvuge Yesu. Oya ubonye muri Canada tuvuge nk'umunyarwanda kazi cyangwa umunyarwanda uri Canada. Uzu ubuhamya bwabyo iyo yicaye akamureba amubona gute Utubona nabwo ati nk'umunyarwanda wibereye muri Canada yego iyo yicaye akamureba iyo yicaye akareba nk'iyo nkuru irimo iratambuka wowe nazi n'uko iyo modoka igura n'uburyo rugagi wende yayitetsemo imitwe cyangwa se wende yibonyemo ntago mbizi iyi ni inkuru tutame kero turimo turasoma Umunyamakuru Mutesi Scovia yari yaravuze ko Bishop Dr. Rugagi afite urusengero i Muhanga aho igice kimwe cyo hejuru kiba mu macumbi ku ruhande hakabiduka. Ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Kasuku Media TV no muhungu w'abanyarwanda Jesus wa mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore abanyarwanda kazi nkuko mubibona turi kuri kabyindi tayari hamwe n'umuhungu wanjye bita Patrick umunsi wa none dufite amakuru menshi cyane turagenda ducamo muri rwa buryo bwacu buvunaguye kugira ngo tudatinda no gukomeza dukora ibintu bya content zisubiramo dukubita tugenda tubangura Patrick komera cyane meze neza cyane ariko Patrick nababaye Nababaye cyane. Oya buretse gato mbanze inkuru. Oya ngiye kubanza gufata. Nibura basi. Kugira ngo abantu bose babone ko nababaye. Ariko gukora inkweto. Gura inkweto. Baspa mu data zikwinje. Ubutika tika. Buretse gato. Mana nyagasani. Byagenze bite? Waretse gato maze ndiko nsinjima Imana. Mana nyagasani. Wowe waremye Kigali na Ngozi. Turagusabye. Mbere yuko dutangira kino kiganiro. Ariko gihumiriza n'ugasengire. Oya ariko kandi mburi giye kugwa. N'ubwo wacikirije umuntu mu isengesho. Mana nyagasani. Utubarire. Ntiducumure mu kiganiro. Ahubwo ducyahe. Dutokeshe. Katika jina la Yesu. Tulama kanyaba. Daimoni mwese na jayas. Patrini. Kwa byari mu kiganiro. Wirinda ko warangiza uvuga ngo dushimire umwami n'umukiza Yesu Kristo. Ikiganiro ko kinkanze ko ari ubwa mbere. Ubundi narinzi ko ubaho winywera mayoga wirira ngo ibintu byo gusenga utabikozwa. Oga utanyanye sengeje. Aho si binini. Buretse gato rero twinjire mu mwandiko. Banza nkumvisha hano akantu. Uyu bamwita Bishop Rugagi. Arabona dogiteri we rusiga. Oya ntaga ni docteur cyangwa oya. Bishop docteur. Oya ni docteur. Oya ufite docteur ni docteur apotre gitwaza. Sina bishop ni docteur. Banza wumve hano. Banza wumve. Utonze. Uretse banza wumve karo kantu. Dogiteri bishop banza byose. Oya banza wumve karo kantu. Ariko banza uvuga amazina yeye. Ikintu kimwe. Ikintu kimwe Patrick utazigera wongera gukinisha ni iki ngiki. Yego. Titre z'ibijyanye n'amashuri ziragoye cyane kuzibona ariko nawe ntuzapfe kwitirira umuntu titre nk'iyo ngiyo ushobora kubimwitirira bikamukora kandi arifite oya abarimu banamwigishije bashobora guhita bamuhamagaza mu nteko bakamubwira batonye ongera usubiremo njyewe nzi ko ari dogiteri ntabwo dogiteri none se witonze
ubwo ngo ubwo bashaka kumbwira ko igihe kibeshye umushumba w'amatorero y'abacunguwe mu Rwanda Redeemed Church Bishop Dr. Rugagi oya ubwo igihe kibeshye aho ndabyemeye niba kuko ayifite twagire buretse gato mbanda nkwereka rwagi soma nda ndumva hano uhoraho Mutesi nabwo afite kugeza umusa azasanga nk'umutambyi akansaba imbabazi pastor abihanuye ano z'imana babaho kugeza umusi azatera intambwe akansaba imbabazi igihe cyose atarasanga ngo asaba imbabazi nkurahiye iba imana ihoraho nta bugingo ati bigenda gute abantu b'imana igihe cyavuze ngo iki igihe bose nkurebere nkuyu yareka ngamba nyifite cyane ngiye igihe cyo cyavuze nkuki ndagira ngo tubangura koza muwino igihe cyagize giti Rurageretse hagati ya Dr. Bishop Rugagi ndetse na Mutesi Scovia yego amurwa gasaba baragira bati umushumba w'amatorero y'abacunguwe mu Rwanda Redeemed Church yego Bishop Dr. Rugagi Innocent yise umunyamakuru Scovia wa mu rwa Gasabo umubeshye inyuma yo kugaragaza ko yarafite urusengero akoreramo igice kimwe gikorera makabari rwari ruhari se ni rwari ruhari ntago mbizi twikomereza iyi ni inkuru tutame kero turimo turasoma umunyamakuru Mutesi Scovia yari yaravuze ko Bishop Dr. Rugagi afite urusengero imuhanga aho igice kimwe cyo hejuru kiba mu macumbi ku ruhande hakabiduka Yose ni hamwe amacumbi andi duka ni inzu mbera byombi se akomeza agira ati wowe nubwo wabura umupagani aho hantu hakwiye kuba ari mu rusengero yabazaga Mutesi Scovia yego yego ibyo biri mu nzu yuyu mwese umushumba ubwo yaganiraga n'umuyoboro wa YouTube Dear Watch TV Bishop Dr. Rugagi Innocent yavuze ko ibyavuzwe n'uwo munyamakuru byose ari ibinyoma yagize ati biteye isoni umutegarugori kuzura ikinyoma iyo aza kuba ari umugabo nari kuba naramwatatse ko ari umugore banza wumva nakumva kuko ari umugore indangagaciro z'umugore mama w'abana narekeraho gutanga ibinyoma kuko ni kibereye umubyeyi yakomeje agira ati uwo ni Dr. Bishop Rugagi ugikomeza yakomeje agira ati ni ikinyoma niyo mpamvu nakubwiye ngo kuba ari umutegarugori umutima w'urugo ukavuga ikinyoma biragayitse biteye n'imbabazi nta muhanga mfitemo nta muhanga mfitemo aho twakoreraga ni mu karere ka Ruhango yavuze ati nta muhanga mfite metaje aho twakoreraga ni mu Ruhango yaba yitiranyije muhanga na Ruhango yakomeje agira ati ko wavuze ko ari umunyamakuru w'umwuga byamunanije iki kuva i Kigali aho kumva ibyo yatoraguye akageraho urwo rusengero rukore byamunanije iki kujya gukora research oni Scovia bakibwira umunyamakuru Mutesi Scovia kandi yagaragaje ko Bishop Dr. Rugagi yaguze imodoka yo mu bwoko bwa Range Rover yatanzweho miliyoni 180 ariko bajya kugenzura insengero bagasanga ntarwo afite rwujuje ibisabwa twaravuze ati rwaje kubona umupasiteri ashobora gutaha mu nzu igeretse nyamara urusengero bakarufunga kuko rudafite ubwihere urakoze cyane Dr. Rugagi yabikomoje agira ati none se uyu muvandimwe najyanye nawe aho nabiguriye abona inyemezabwishyu yayo azi uburyo yaguzwe azi se uburyo nayibonye muri Canada tuvuge nk'umunyarwandakazi cyangwa umunyarwanda uri Canada uzi ubuhamya bwabyo iyo yicaye akamureba amubona gute Utubwo ndabona bwo ati nk'umunyarwanda wibereye muri Canada. Yego. Yo yicaye akamureba. Yo yicaye akareba nk'iyo nkuri irimo iratambuka. Wenda zino kuya modoka igura. Wenda zino kuya modoka igura. N'uburyo Rugagi wenda yayitetsemo imitwe cyangwa se wenda yibonyemo. Yego. Urukumva? Wamubona ati abona Scovia. Twikomereze. Yakomeje ashimangira ko Mutesi Scovia adakwiye guhisha ukuri mu gihe yaba nta kindi kintu kibi amugamijeho. Eyo.
inkuru yacu rero twebwe nibwo ibitangiye urakoze cyane ko twebwe dutandukanye na zahora mutse Rwanda ziraza zikabisoma ubwo abantu bajya bajya kuzikurikira urakoze cyane twebwe n'ukwango nibwo twa dutangiye icyo bita isesengo yego ati kuki wahisha ukuri kuki abantu kuki abantu burozi aho kugira ngo ubaho kuri kuzuye niba hari icyo unyumvaho nkuko yabikubwiye ngo nsange we yabujijwe n'iki gusaba ko ansanga yavuga cyangwa n'abakuru ko turabavugize ba guverinema kuki abanyamadini batabasanga ariko rugaje dogitere bari dogitere gena gace komereza kubijyanye no kubwo umunyamakuru yari yaravuze ko nta mushumba usiga intamaze ngo agende nkuko byagenze kuri Bishop Rugagi wari umaze igihe atari mu gihugu yavuze ko yagendaga afite inyandiko yahawe n'itorero kuko yabaga ari mu nshingano zo kuryagura cyarugaga yabaga ari mu mirimo yo kwagura itorero agomba ko afite ingengo zumvikana agenda gakena ngo kitwaga dogitori uretse gatoro n'inkuru tuyikomeze kuri Kabyindi yego kuba nta rusengero Bishop Dr. Rugagi afite mu Rwanda yavuze ko hari ibishushanyo mbonera by'insengero bifuza kubaka I Kigali na Ruhango kandi ko abakristo bitorero rye babizi neza nukuvuga ngo uwitwa Bishop Dr. Rugagi yagiye gukora in interview yamaze kwitegurira ibibazo n'ibisubizo agomba kugira gusubiza nawe akitwa dogitera kushakisha cyo genda gake manemo kubyumva ngiye ikomereza inkuru ati arashaka twubaka urusengero rw'igisharagati leta iteme naje negace nkore pura yanjye urwarukarakara cyangwa twubaka ikintu giha icyerekezo gikiza igihugu cyacu ari nabyo twese duharanira nagize amahirwe yo gutera ijisha handi njya guhaha njye muri igihugu cyanjye oya sibyo umuntu ufite icyerekezo ntabwo yihutira kubaka ibintu bidafatika shyiraho ibifatika yashimangiye ko mu gihe Mutesi Scovia atamusabye imbabazi nta bugingo buhora hafi naje urazabona yageze ati igihe cyose ataransanga ngo nsabe imbabazi nkurahiriye Imana ihoraho nta bugingo urakoze cyane twebwe rero nibwo tuba dutangiye inkuru turayitangira ariko Patrick nkuko twatangiye dusenga mbabarira gato cyane twinjire mu byanditswe tugiye kwinjira mu byanditswe oye bureka bango muri kintu cyose ndagira ngo kwa Kristo bavandimwe bene data mudukurikiye mureke twese twifata muranatura yego kanya turajya kujya cyo gutora niko bivuga mumbarire dusome hamwe dusomere hamwe Ezekiel kangahe mu Ezekiel igice cya 13 haragira ngo ki umurongo wa 8 kugeza ku 9 avuga ngo haragira hati nkumvugiremo mbabare numvugire ibyanditswe byera bura nta muntu uzigiramo Patrick niba wumva udashaka ko nkwirukana muri Kabyindi buretse gato nicyo gituma umwami Uwiteka avuga ati kuko mwavuze ibitagira umumaro mukabona ibi witonze aho ngaho kandi utaje kumvugira hari umuntu mubigeze kwemerera ikiringiti ngo yari umubwirizi bavuga ati ikintu usabwa no kumara isaha yonyine utavuga ashize amasego yabo ati ikiringiti cyanyu mu kijyane reka mvuge Yesu oya buretse gato gahunda nanjye nanyumva yohana nigeze kuyumva kera hari abantu bajyaga bavuga ariko byaracitse hano iwacu umbabarire sindi bubikoresha ariko ntibizi ko baza kubyumva ngo hari uwo babwiye ngo nawe ngo amare umwanya ngo atavuga birangira ngo ariko muramba ni popo ryawe bamuteze igare ariko waba uyumvise mbyumva cyane noneho rero sibura ku murongo wa nyuma zera abahungu ujye uvuga ngo bakakira bahita baparika hano vuba yego sibura mu murongo ngere nsemura gace gake ko ngewe ndapotira abantu barabizi ngene nkusemura umurongo uragira uti nicyo gituma umwami Uwiteka avuga ati yego kuko mwavuze ibitagira umumaro kuko mwavuze ibitageza gute ibitagira umumaro yego mukabona ibinyoma nuko dore ndabibasiye mwigisha hano ninde wavugagwa ukurikije ko wasomye ni ukuvuga ngo ugera gacyano ntuze gupfunyikira abantu
ukurikije uko mwavuze ibinyoma buretse gato buretse gato buretse buretse gato amavuta yanjye anarenza yawe buretse gato umubwire buretse hano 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 Patrick uhitonde utaza kugwa mu makosa yewe ukabona hari abahungu baparitse iruhande rwa karakazo nabonye baho kicumba na sara niyo mpamvu uri mwigisha reka mbanze mwubwire ngo hano bavugaga ngo iki aba mwigisha watoranyijwe se murira abantu nje se ndabizi buretse gato reka ngire nkwibutse ikintu kimwe I'm going to go to the house. Impamvu twatangiye dusenga kino kiganiro cyatandukanye n'ibyo tujya dukora twagira ngo tuze kwiyegereza Imana nyamuneka ataza kugira imodoka iparika nanjye nakubwiye nti yewe niyo mpamvu niba nakwitabaza gusesengure Mwako aha ni urebe ubuhanga yego yego mwavuze iki ibinyoma reka twongere dusubire mu ariko na mashipe yose ari manini kuyanariza bikagorana buretse gato ubwo ibintu twatuvuza buretse gato reka twongere dusubire reka twongere buri abibiliya kugenda usoma gusubiramo ntacyo bitwaye aho mwavuze bitagira umumaro kuko mwavuze iby'ubugoryi mukabona ibinyoma mukabona ibinyoma cyangwa mukavuga ibinyoma Nuko dore ndabibasiye. Nuko dore ndabibasiye mwigisha hagati ya rugagi na Scovia ninde bavugaga? Tujye duhuza. Ariko no kera ngo ubwoko bw'Isiraheli buretse Mose yigeze kuna gusuzugura uwiteka ngo yabwiye gukubita inkoni rimwe kubita kabiri kuwe mujinya abantu bamaze imyaka mu Misiri. Warumbajije icyo cyagira? Ari mwaje ni iri somo. Turuze n'abantu twariho. Kuko mwavuze ibinyoma mukavuga iby'ubugoryi dore ngiye kubibasira bavugaga nde Bibiliya ntago ari inyanja uretse gato Bibiliya ntago ari inyanja wenda ngo igitabo kinini cyane muratasoma ngo arangize wambabariye tukarangiza iri no so n'undi neze cyeri gice cyo magata 3 umurongo 8 kugeza kwa 9 nakantu gato cyane mbabarira nkomeza ni ukuvuga wambabariye ngo ninde wavugaga Nenda bibasiye. Nenda avuze iby'ubugoryi. Uretse gato. Yego. Nuko umwami witeka avuga. Yego. Ati kuki mwabonye? Ibinyoma mukavuga nibidafite umumaro. Ngo kuki? Abandi bavugisha nyere muze kumvugisha. Ariko yavuze abana rivuga. Akagira mu muzo byumvise. Ibinyoma muzo byumvise. Ama byumva. Eh twagiye. Umva se. Yego. Noneho ahita avuga ati Bibiliya ikomeza ivuga iti. Kandi ukuboko kwanjye kuzibasira abahanuzi babona iyerekwa ritagize icyo rimaze bagahanura ibinyoma numva rero ngane wene ni kimwe kimwe buretse gato hano ni kimwe kimwe buretse gato njye nk'umwiru mba nabyumvishe ni kimwe kimwe gato nakubwiye ni mwatangiye nakubwiye ni buretse gato besoje ari kimwe kimwe nakubwiye ni bibiliya iki ni igitabo turimo turasoma yego ni byanditswe cyeri igice cya 13 umurongo wa 8 haleluya haleluya nimeranyereze ko igisubizo igisubizo Patrick igisubizo kirimo yego nyongere kumbaza izina ry'umuntu wongera kugira ikindi kintu mbaza kuri ibi bintu kuko igisubizo iri clear iri clear ni ibintu biri clear kuko mwavuze ibyo bugoryi bibiliya hano muyumve neza cyane uzima mu gihe ntigeze nkubwira ngo ese ndi uvugwa ni nande utari muravugwa umuntu bita apotre na ko umuntu bita bishop rugagi numwe mu bantu bacuruze nemera sibyo kubonde yanashinga nako kabari kugeza amajinga ya ngandi birabikose ariko kuba kakitwa urusengero ni kwinjiramo yego ni kwinjiramo se ajya mu hotel se ajya mu banyobwa ibinyobwa se urumva urakoze cyane tubabonamo urakoze cyane kuba kakwitwa urusengero byo ndaba ari amakosa kuko ndabyibuka njye ubundi ndumulawi ndumulewi cyangwa se umulewi mu gitabo cy'abalewi twebwe tuvuga yes twe tuvugwa mu gitabo cy'abalewi urusengero rw'Imana buriya cyabaga ari ikizira kuba cyakora wakinjizamo ibisindisha cyangwa se wenda ibindi bintu biziririza uwitwa rugagi ndabizi neza ko nawe atakora iryo kosa ariko niba yararikoze kandi akaza kuza kuburana ubusa asobanura ibintu bidafite akamaro
nawe bya biramureba bibiri iri claire kandi bihano by'Imana ntugire ngo haraho bijya yego ibihano by'Imana ntaho bijya yego nuko ngo bibiliya biriya ibintu dusobanuriye ni byinshi cyane Patrick ni nayo mpamvu utagomba kwifashisha izina ry'umuntu ni nayo mpamvu waje kwitwaza uyu murongo akasebira uyu murongo waguye hotel utagisoma bibiliya nge ndumwe mu bantu bake bakora research ubwo ntago waza gukora ibiganiro nk'ibi ngibyo kuri kabyindi udakoze research ubwenge bwinshi cyane urebye nabi ushiduka hari iparitse yeno kibaho ni kimwe Magiragere nfuti magara. Nabwo gusunshoze nzobyira. Bibaho se. Kandi no bagatanya gukuramo konti. Urakoze cyane. Waje hani nyamirango. Umeze urya. Waje nyamirango. Kaso ko arimo mwaprodinga cyano mwijana. Ako ariko patri. Cyabira nabyo ntabwo umuntu ubamo. Uzi kubona umuntu mwakoranye. Eh umuntu wa. Eh no bakajya baza bakamutira kamera no bikana muzuminga. Ngo nuko bajya bajya mu biriyo ukabona umusendisha arimo aracunga neza. Jifata mabiro rumurambo bari mu barawumanura turimo kureba ibyo cyacu umuntu gihindura reni zaro mu reni zi abango 50 ari ni ndende none warije ngo kibona mu mwobo kitarimo kugera mu neza kigahindura reni zi jagaze none nko kumva yundi mu hari n'undi muhungu nawe wazajya kagimbo bari mu baraka kuzuza mu gutya akimbere mu byeyi wabuze umwana we ariko cyo kibaho none nayishimira cyane kuba ibintu bya drone zidafite ibyangombwa zaraciwe ari ibyana ajya gukora no mu kiriyo bwo drone bari hejuru irimo drone nabangama ukabona nyine drone yabangamye buto turarimba aheza ni mwijuru undi nawe drone arimo arazibacisha bo nawe ubona uzajyayo muva ku kiriyo musanga bamaze no kwa uploading ataya aheza ni mwijuru nawe ubona uzajyayo no yange ni byihose ari ahaboro ho rwose ntuzagira ngo ari umuntu azajyayo niyo mpamvu iyo rwigisho ziyobye Umba se aruto zajyayo cyane oya ndi kuvuga nawe se ajya so zarya oya ndi kuvuga gupfa nibyo ngo nibyo muravuga gupfa nijuru gupfa nijuru numva ariko bavuga meze umva ari ukuri wowe nzi ko bavuga ngo wewe unapfenga wahita by'Imana nta muntu wita Imana nzi ko bavuga ngo yitahiye yitahiye aba yitahiye ndabize urakoze cyane noneho hari ukuntu ubu kiri hangaza kimihurura wenda dosiye yawe gitegurwa icyana kigahita kikukubitamo iniforme bakayikwambika kiragenda kigaca nk'umutwe w'umunyururu kigahita giterekaho wawe ntabwo akivuga umunyururu akikwagira avuga abagororwa akoja ukora amakosa mu mivugire oya ikintu cyakiriho anoze komandi mu rwenya ntabwo abanyarwenya bakina n'imbunda ntabwo urabibona se ubwo zibyo niba ntabwo urabona abakiramani bari mu uniforme ze z'abahungu ese kuki batari bakora noneho ngo bakinanye intuza y'imfungo urakoze cyane nabuze igihe umuntu wakora content agakora content ati rwose twibereye imageragere filime se ntabwo ugize ubona babikinamo bazambaye zitari izina ariko hariyo ugeze gukina witwa ni imbohe yego bajya muri gereza umuntu abafunze bakamucikisha gutya nigeze kuyibona yitwa ni imbohe imbohe yego Ocho yambaye imyenda kabisa y'abagororwa. Ngo ni content ugiye kuzana. Ariko ikintu kiriho ni kimwe. Hari ibintu nyine biba bimeze nko gushinyagura. Kuko n'umuntu naranamanurwa wenda mageragere urimo kubitamo uniforme. Ni ibintu by'ubumuntu bukeya kandi bamugana ibijyana na za views ngo zaje. Views zizarikora. Oya views ibyo zatumye abantu baniyambura. Zizarikora. Zatumye abantu baniyambura ubumuntu. Nk'iyi nkuru wenda ya Rugagi na Scovia ugiye kwishakamo views ngira ngo ntibyagukundira oya ibyo icyo nkubwira cyo nuko haruza kuza no kuyigendamo ukavuga ibitari ngombwa kubera ko ushaka gufata uruhande runaka hari akantu Rugagi yavuzemo ni mpamvu njyewe ntarinze no kugira ikindi kintu mbivugaho yavuze atari ko se wazaje kuri tele yego ugahita wibuka ko wakoze inkuru utaragiye no kuri tele ibyo bintu ngo byemeze cyangwa ngo binyomose ati ko nabonye uvugisha n'abavugizi abakozi b'Imana badutinya babyanciye mu matwi ako Rugagi arahantu namukundiye yavuze akantu keza cyane urumva wenda bya bindi by'abakozi b'amadini n'abakozi b'amadini abanyamadini abakozi b'amadini nyine buretse gato kumubwira oya ni noneho ariko nta kandi kazi bagira ni ukuvuga ngo Patrick
urumva bya mindi interamwe nibigarasho byajaga bivuga hirya no hino ngo ngo abakoze b'amadini noneho bagiye kugira gukira gukira rugagi yashyizeho umucyo aravuga ati koko twakoraga ahantu hatuje ubuzima ubu ngo no bakurusengero rw'ibikenyero eh nuba kurusengero meze nk'igisharaga oya njye namwumvise bama nabyumvise wenda eh mba naribuze kujya kure yawe kuko zina mwigisha bararigwaye ariko mba nabyumvise ngumva ko dogitere bari dogitere Dr. Mwembo Thomas tumusuzu. Oya. Dr. Mwembo Thomas. Akisho sabe kumwe na Bulldog nkunda cyane. Akishuri karakora. Karakora cyane. Patrick, nabonye umukobwa wabita Kate bashabe ngo yamaze kugera. Abantu bita I Londres. Ni match yaje guza PSG Paris Saint-Germain. Yo mu France akutwa kubita go biri kubusa. Paris Saint-Germain yakubuswe? Eh biri kubusa. Witwa Saka niba ni none witwa ndera. Mungu Mbappe Martinelli umuhungu Mbappe akimara kugenda ibintu byahise byose ariko yabona ko iraregetse urumva rero uyu numwe mu bakobwa babakirekazi nawe urabizi ko ajya gareba match za Liverpool ibindi wenda simbivuze byabantuza byabasadio mane ese mane wageze none ora asika kina na Cristiano Ronaldo mara hembwa amafaranga ubwatsi Ndiye mpira gana byuzi. Eh ibyo mpira byo ntagomba mbizi byo hanze. Ngiye nkurije no mpira gasogi United gusa wonyine. Naho wundi n'eshatu turakina na pere. Eh naho wundi ibintu byo kuvuga ngo kujya gara mpira ya Basadio Mane n'ibiki byose hari giye bita bidakunda. Nta content babirimo. Eh bana Keti Bashabe yari bere mu Bwongereza kabisa 5 minutes. Rero yabonye umupira na ambassade. Uramuze? Ambassade yari mu Rwanda mu Bwongereza. Bamwita? Johnson Businge. Joseph Busingi. Ari kumwe na Kiti Bashabe kabisa birebera match aho ngaho ya Arsenal. Gake gake. Prime minutes gake gake. Ndabona amafaranga ni meza. Oya amafaranga ni meza. Ariko none se case numvaga yibijyanye n'inzu byararangiye. Sha ibyo bintu ni amatiko. Ibyo ni amatiko. Umuntu niba utazi uko yubatse inzu kuko ushaka kumenya uko ugiye mu cyamunara. Umva ari ibintu umuntu umuntu aguye gukurikirana wenda. Yego. Niba waratangiranye n'inzu bayubaka. Yego. Kuba yagurishwa na yego. Wabikurikira. Yego ariko se uko cyushakuzamo igurishwa gusa utazi ngo yubatswe just go creating a polemic ariko abo bahungu bo kuri za Twitter bo bungukira he nibe natwe wenda ushobora kwitereka kuri Kabyindi ayo bari ni kaga 10 muraza kwa wewe wewe wa mipango akira kaga 10 umparabikire runaka nsebereze iki cyana Brandon bagahita bagenda nyine bakakudevelopa amasaha 8 rekeraho nabyumvise nabyumvise uzasanga hari abantu nta muntu wagura internet isanzwe ngo abari kuri online amasaha 8 bari kuri za wifi z'utugari na hehe nabyumvise urakoze cyane Yes abadukurikira kuri Kasuku Media TV murabizi ko tubakunda cyane kandi tubahoza ku mutima mutubabarire maginga ya ngaya ahane dukozingiye rujya amafone shop araza kwa telefone nziza cyane za iPhone 13 iriyo abafite amayifone ashaje cyangwa se ufite nka 12 urayitwara akagwa 15 cyangwa se 13 bitewe n'ubushobozi cyangwa se n'amafaranga uza kongeraho ni 0 7 8 7 7 4 7 3 5 5 akora ka free zone mu mujyi wa mipango ngira ngo accessories zose za iPhone ziriyo barabibonye nabibonye rwose twisoreze rero ngayo nguko rero mukore subscribe cyangwa murorere